Buriya muri Kristo naho turenjoyinga cyane. Iyo statement ndayikunze cyane. Muri Kristo turenjoyinga. Ikiruta byose ni uko ibyo byishimo ntabwo birangira. Buriya ibyishimo by'isi cyangwa se by'imirimo y'isi, navuga wenda byo mu byaha, urishima today, ejo ukaba ufite depression, ukaba ufite agahinda, ukaba uri kuregretinga, ukaba uri kwishyura amadeni wafashe kubera ibintu runaka. Ariko muri Kristo Yesu, ahubwo the more ukomeza kumwakira, nibwo ibyishimo bigenda byiyongera, nibwo ugenda ubona ubwiza bwa Yesu Kristo. Nk'ubu ngubu nk'urubyiruko, hari ibintu twishwa ukavuga ngo okay, ngo umuntu akavuga ngo mbese wakijijwe, wakwihanye, oya, ngo nzambikoreshe. You never know, ejo ntabwo uzaba ukiriho. Ariko just use ako kanya Umvugiye ufite. akantu, umvugiye akantu. Niba wambabariye ukagasubiramo, gasubiramo bakumve kabisa. Nari mvuze, hari ukuntu umuntu akubwira ati: "Akira Yesu Kristo, ubuzima bwawe bubohoke." Akavuga ngo: "Nzaba nihaneje."